Ribanza lowa. Obedi, bimeze bite? Meze neza, wowe? Ntabwo mwakumva ko nabahamagara inshuro zirenze 30, noneho mukamfata simuvuge nawe, nanjye bwatsi kuko mana noneho uyu munsi nyandarira mana. Oya, ni ukuri, ni uko arira. Amarira yari yashotse 7, ati noneho ntabwo ari amahirwe yanjye. Uzi ko hari disi ikintu noneho kigera ukavuga ati noneho hari biraranze. Yawe. Nitwa Valentina. Yego. Mfite impano yo kuririmba. Oh. Valentina. Salamu. Izina ryawe twanarisobanuye. Oh man, ntekereza ko uranabafatishije kandi nagiye mu ntara byanze burundu bitewe n'urugero nari ndimo, burundu kubafatisha biranga pe. Uzajye kuri YouTube uryumve. Yego. Okay, ngaho turirimbire. Okay, ngiye kuririmba indirimbo yanjye. Yego. Ni indirimbo ngiye gutekereza nonaha bitewe na situation ndimo nonaha. Ngiye kuyihimba nonaha, mpite nanayiririmba. Ubwo nyine uko biri buze mu mutwe bitewe n'uko meze niko ndi buyiririmbe. Nta Oh, kibazo. Nta kibazo. Sawa, murakoze. Ngiye kuririmba indirimbo yitwa "Hari igihe mu buzima ugera ahantu ukumva biragucanze". Ehe, yahise ubona n'izina. Okay, natangira. Sawa. Hari igihe ugera mu buzima ukifuza kubaho ubabaye, ariko ukabona n'amahitamo ufite, ukibaza icyo wazize bikagucanga, ubuzima bwawe bukakugora, ugakora igishoboka gutabara umuryango wawe ariko bikanga, amarira agashoka, ukabura icyo ukora. Mu buzima tuhura n'ibitugora, ariko mujye mwihangana nshuti zanjye, mwizere Uhoraho, hari igihe azabafasha. Hari byinshi tubamo mu buzima, tugahura n'ibiducanga, ariko nshuti yanjye gira kwihangana, kuko hari igihe byose bizashira. Amarira atemba ku matama yanjye kubera ibyo ndi gucamo nonaha, ndi kumva isi yanyikaragiyeho, nanjye nagonze amaherezo y'ibi. Gusa uhora harahari inshuti yanjye, ihangane kandi ukomera, arakureba. Valentina. Azagufasha. Valentine sha, iyo ndirimbo rwose twayumvishe, ni nziza, urakoze cyane. Yego, namwe murakoze.